Uzakubwira ko ubukene ari nka gereza ntazaba akubeshya. Gereza y'aho uba ugenda ugaruka wizengurukaho ariko udafite ububasha bwo kugira ibyo wiha kandi ubikeneye. Ntuzaba wemerewe kurya akaboga, yewe n'imboga nazo uzasanga ziboneka wakubutse, nubwo byaba atari bya bindi by'icyuzi. Pepe wamamaye cyane mu makipe arimo FC Porto, Real Madrid na Besiktas ndetse n'ikipe y'igihugu ya Portugal, ubukene nibwo bwatumye uyu mugabo uheruka gusezera muri uyu mwuga wo guconga ruhago amara imyaka 17 akirarana n'ababyeyi be ku buriri bumwe. Iyo aba ari inkuru ye, amarira aba ari hafi kugwa bitewe n'uko yibuka ko se umubyara kwishyirira akabariro ku rugo yubatse byari inkuru ya nkuru yaha. Uyu mugabo se uzi ko ibyo byose byaberaga muri Brazil ari naho yaboneye izuba. Ibi ntibyamubujije ariko gukina ikipe y'igihugu ya Portugal bakanagirana ku migende myinshi. Uti byagenze bite? Bwari bukene ki butuma umuhungu w'imyaka 17 aba akirarana na nyina ndetse na se umubyara mu buriri bumwe? Nguhaye ikaze. Mu mwaka w'2000, Kepler Reverend Dalima Ferreira yari afite imyaka 17 kuko yari yaravutse 1983, avukira mu gihugu cya Brazil mu muryango wa ntaho nikora interari, burije se buracya, burakeye se burira. Ubukene nibwo bwateraga gukwitsa imitima bya hato na hato. Uyu mugabo, nk'uko abigarukaho mu kiganiro kirambuye yagiranye na Expresso Tribuna mu mwaka wa 2021, yagize ati: "Navukiye mu muryango w'abatindi nyakujya, gusa ababyeyi banjye bampaye uburere bananoza kubaha abandi. Nabonaga kenshi abana turi mu rungano bakina neza ariko indangagaciro ari hafi ya ntazo, bitewe n'uko wasangaga rimwe na rimwe bitwaza ko ababyeyi babo aribo bafashaga ayo ma ekipe twakinagamo mu buryo faranga. Ibyo ntibyigeze bimpindura, numvaga ko ushoboye ariwe ugomba gukina, gusa nkabona ibintu atari ko biri kugenda. Iyo nabibwiraga mama, yarambwiraga ati nibwo buzima nyine." Uyu mugabo akomeza agira ati: "Kugeza ku myaka 17 nararanaga na mama, tekereza nawe uko byabaga biri. Nari munini ndi na muremure kuko kuri iyo myaka nari mfite metero 1 na santimetero 87. Kuri iki kigero ukirana n'ababyeyi, data we ntiyifuzaga kumbona iruhande rwabo, gusa nta yandi mahitamo yari afite. Mama yambwiye ko nakundaga kuraza ibiganza byanjye mu musatsi we, gusa nanjye namusubizaga mubwira ko nshobora kuba nari naramenye ko nzabaho igihe kinini tutari kumwe." Uyu mugabo umunsi asinya amasezerano ya mbere nk'umukinnyi wabigize umwuga byari bidasanzwe mu muryango we, maze avunikira ku mukino wa nyuma wo gusezera ku bafana ba Corinthians Alagoano yo mu gihugu cya Brazil. Ati: "Ubwo nakinaga umunsi wanjye wa nyuma muri Corinthians nsezera ku bafana, amasezerano yari yarasinywe, umuryango wanjye wose wateranye muri stade, maze mvunika ikirenge. Nkunda uko ntanga byose ntizigama. Narimo niruka ngana ahatererwa koruneri ngo nkize izamu, maze umwataka antera tackle amvuna ikirenge. Nahise numva ku myaka 17 na 18 by'umupira birangiye n'inzozi zawo zirangiye. Nelo Vingada, nakwita data wa kabiri, yaraje aranyegera arambwira ati humura uzakirira muri Portugal." Uyu Nelo Vingada yari umutoza wa Maritimo yo mu gihugu cya Portugal yari yasinyiye. Uyu mugabo kuri uyu mukino ntiyari wenyine kuko hari Carlos Pereira wari perezida wa ekipe ya Maritimo muri iyo myaka. Nubwo Pepe yasinyiye iyi ekipe ariko mu irambagizwa rye si we Maritimo yifuzaga kandi si nawe yaje ishaka. Scouting team cyangwa se abashinzwe gushakira abakinnyi iyi ekipe ya Maritimo baje bafite gahunda yo gushaka rutahizamu cyangwa se ukina muri ba myugariro ku ruhande rw'ibumoso. Kubera ko Pepe abayobozi ba Corinthians Alagoano bari bamuzi, baramubwiye bati dore iyi ekipe ije hano gushaka umukinnyi wataka, kandi kugira ngo uboneke nuko babe babashije gucenga ba myugariro akanatsinda ibitego, uze koroshya rero ntukanire cyane nk'uko bisanzwe, maze tubashe gutanga rutahizamu, nawe nibaza gushaka myugariro tuzaguhuza n'abataka badafite imbaraga. Ibi yarabibwiwe na perezida ariko byanyuzwe mu gutwi kw'iburyo bihingukira ibumoso. Iyo uwo rutahizamu yazaga, Pepe yakubaga imbaraga inshuro nyinshi kuzo asanzwe akoresha. Abanyapolitigale batangira guhindura ibitekerezo, biza kurangira ari nawe batwaye. Umukino ukirangira, ibya rutahizamu bari babivuyemo, maze begera Pepe wari ukirarana n'ababyeyi, bamubaza niba yakwemera kuza muri Portugal. Ngarutse kuri ya mvune yagize ku mukino wa nyuma asezera muri Corinthians, umuryango wose wakoranye, nyina yaratabaje cyane ubwo yamenyaga ko umuhungu yavunitse kandi ikaba ari imvune igomba kumara igihe kirekire ikanatuma abagwa. Pepe abigarukaho mu magambo ye aho agira ati: "Sinari nzi niba ngomba kubagirwa muri Brazil nkazakirira muri Portugal nk'uko Nelo Vingada yari yabimbwiye. Najyanywe mu bitaro ariko nsiga mama aboroga cyane. Agira ati oya oya ntabwo bishoboka ntiwabagwa. Ni nako byagenze koko sinabazwe. Ubanza amarira ye ariyo yatumye nkira ntabazwe." Naragiye ngeze muri Portugal, mara hagati y'amezi 3 n'4, maze ntangira gukina mu ikipe ya kabiri, rimwe na rimwe nkanakina no mu bakiri bato. Imwe mu mikino nibuka irimo imikino ya FC Porto Hugo Almeida, umwaka w'imikino ugana ku musozo, kandi nakinnye imikino isaga 4 mu ikipe nkuru. Muri icyo gihe nibwo naje gutumirwa muri Sporting, hari hamaze kuba mu 2002, maze nsangayo Cristiano Ronaldo. Gusa sinabashije kuhaguma kuko Sporting yananiwe kumvikana na Maritimo, maze ngaruka mu ikipe ya Maritimo nyuma y'imyaka 2 gusa, nerekeza mu ikipe ya FC Porto. Uyu mugabo si umubyara, yari umupolisi. Gusa ntibyabaga bihagije ngo abashe gutunga umuryango we, nibura ngo babe bafite iby'ibanze bishobora kubatunga. Imvune yinjiranye muri Portugal, uko yakiriwe ahageze na nyuma yaho, yatumye ahitamo gukinira ikipe y'igihugu yabo. Ikipe y'igihugu ya Brazil ayitera umugongo, kandi yari yayikiniye mu ma ekipe y'abato. Abenshi ntibatinya kuvuga ko ikipe ya Brazil itigeze imutekerezaho cyane bitewe n'abakinnyi wenda yari ifite muri icyo gihe. Gusa we avuga ko bitangira yishwe n'inzara, uruhu ruri hafi kugwa mu nda, ariko nta mafaranga yari afite kuko yari yashiriye mu kuvugana na nyina ubwo yari ku kibuga cy'indege, amubwira uko urugendo rugiye kugenda. Yegereye umwe mu bakozi bo muri resitora muri Portugal, amubwira ko ashonje ariko nta mafaranga afite. Undi yamugiriye ikigongwe maze aragenda amuzanira umugati. Ibi nibyo byabaye imbarutso yo guhamagarwa bwa mbere na ekipe y'igihugu ya Portugal mu mwaka w'2007, maze imuha ubwenegihugu, nawe abyemera atazuyaje kandi ari umunyabrazil. Inzara yaje gushira, ndetse n'ababyeyi be batangira kunyunguta ku cyanga cy'ubuzima butarimo ubukene butagira n'urwara rwo kwishima, ndetse na se atangira kwiterera akabariro ku rugo yubatse ntacyo yikanga.